Ninjira modoka. Eddie yaza adasa kwinjira modoka y'umwavu kuri hakurino katurori. Yinjira modoka, umusore akuraho imodoka yihuse cyane, kubita bolo, yinjiramo indani katurori. Hamwe babagizi ba nabi, umusore akaraga imodoka. Wow. Umwana arayizinga neza, bizinga barara bavayo. Umusore asohokayo na kamera, bakamera ya telefone. Ni umwavoka aje ngo gutabara uriya musore uri gukubita, na accountant w'ibi birara. Uyabaha business card. Murakora ibiki? Mu mwatake nemuretse. 제 몸에 난 터... Hagize unkoraho yaza kubyicuza nyuma. 저는 저기 Umwavoka bari kutwereka ukuntu akoramo. Fata igipapuro urebe sha, twe tugendana amategeko hano. 피떡 되신 분의 법 Uyu mugabo uri gukubita, cyangwa se uyu mugabo uri hano, ni njye umuhagarariye mu by'amategeko, ndavoka we barabica. 변호사 새끼가 겁대가리 없이 여길 Avoka arakora iki hano? Ntabwo bafite. 제 고객님과 석관동 사장님 사이에 풀어야 Nje kubasobanurira ibibazo mufite hano 적 대화로 작은 mwagiranye n'uyu mukiriya wanjye mpagarariye mu by'amategeko, mbibasobanuriye mu rurimi. 여기가 법원 Amategeko wiyazana hano man, turi mu irigara hano, ntabwo ari mu rukiko. Mukubita umuginga muyemuretse batabafunga baboheje. 어려운 분들인 건 알고 왔는데 Nari mbizi ko mutari buze kwemera ibintu by'ibiganiro, ariko ndabona muri babi cyane kurusha uko nabikekaga. Nimba ari uko bimeze, arabareba abonye bashaka kumukubita. 거기 너 We, aho ngaho ngwino nkubite sha, ngwino. Aramukubita, amutera ingumi. Muto tugiye kumukubita cya Eddie yazandikira mwataka mwimuretse bamukubise ingumi. 자 Noneho ubu ngubu ubu nanjye nakwirwanaho. Mu yandi magambo, nanjye ubu nabakubita kuko nimwe mu mbanje nkiyita ko narindi kwirwanaho mu mategeko. 왜 족쳐? Mumubone sha, mwemuretse mwemuretse. 다들 잘 모르나 본데 요게 이태리 Sinzi ko mwabyumva, ariko aya ni ya makoti ahenze, ya makoti ahumura. 어허 Singira ngo ikote ryanjye ryangirike murigire nawe, mwemuretse rikuremo noneho turwane narikuyemo. Ni umusore w'umwavoka ariko yigirira icyizere ku buryo aza mu barara nta bwoba afite. 길면 5년 Nuramuka ukoresheje icyuma barakongera imyaka 5 muri gereza, arayimwaka. Kandi mu gihe bakagukatiye 2 ningurega ko wanyatatse, 처음부터 연장 안 들고 싸운 놈들보다 죄가 가벼워진단 말이지. nukoresha intoki gusa bazawukatira imyaka mikenya kurusha umuntu akoresha icyuma. Wakigoryi.